nitwa ririmba ye iryo zina abantu bakunze kunyita ngo uyu mukobwa anyitsa muyomba oh kuko nashaka kuzashaka abagore bane byaba byiza bakarengaho bakabakaba batanu batandatu barindwi ariko umubare wa nyuma ni bane umubare munini ari uwuhe w'abacana inyuma umubare w'abacana inyuma mwinshi ni uw'abakobwa kuko nta kuntu mbwira ati umuntu w'umugabo ashaka abagore bane tekereza bro ubwo se urumva abacana inyuma ari abahe kurusha abandi abagore bane bose bamizi ko ari ab'umugabo umwe bro urumva ni abagore abagore nta mikino bagira ati sha ntaribi nashaka dutunge turi icumi nta kibazo cyangwa makumyabiri nta kibazo Yeah, this is a Kigali record. Uyu ni wa mwanya tubagezaho abakunzi banyu. Twongeye kugarukana umustari. Murabona kuno yambaye kabisa neza byatari. Reka tangira twibwira muri rusange. Nitwa ririmba. Ye, iryo zina abantu bakunze kunyita. Ariko ni nako nitwa tu niko mu banyisi. None se ririmba watwibwiye mu buryo bw'inganzo se uburyo bw'inganzo ngo uyu mukobwa anyitsa muyomba owu ako konyine se bro unamubonye kuri TV mfite inzozi zo kujyayo abandi basore nansika babonye turi gukora uyu mukobwa anyita muyomba Yaman. Ririmba abantu bamaze iminsi barakubuze byatari. Randahari bamburiye. Umva warabuze sana. Bamburiye. Ndahari bro. Ahubwo witwa araburanye. Oya abantu barakubuze. Ntabwo bambuze. Ndahari. Buri munsi mba ndi kugata igito. Mandi gushaka kunareba ko nyine ibikorwa byanjye byajya hanze abantu bakabikunda urabona muri no minsi ibintu n'insazi ye urabona ko ibana umuziki uri kugenda utera imbere gakeya gakeya muri make mu Rwanda ntago bikiri nka kera ha ndubu rwo n'umuntu yatarasa muri karitsiye gutyo yipitisha hepfo kagarugura manu aho usaba umuntu yirirwa kuyibona kugata igiti ukadanshi ubona higa byatari ubu ni ugukora ewani buri ufite ahantu ubarizwa byaba bitwereka dukubitana mu tuvene byarangiye bo none se ubu ngubu w'akazi uri kugakorera he maboy yo aba akazi ndi kugakorera mino minsi nari maze iminsi naragiye hanze niyo mpamvu wabonaga ntari kugaragara nabizi n'abantu baba dushakisha benshi kubera nyine urabona iyo umaze kugafata umaze kugira ahantu ugera amaniga bagushaka ari menshi ashaka bamwe bashaka kukwica kukugera abandi bashaka bakugira ibyuma bro ubwo se waduha urugero rwa bamwe muri abo abajyitwaho ejo bundi bro urumva nuko nagize imana nyine urabizi nawe ndakwizera wagiye urwana intambara nyinshi salabia labia saudite zirarambura sosi twagiye turwana zagiye zitwigisha ibintu byinshi cyane ku buryo kugira ngo uzamfatishe ngewe ubundi urumva nkuko byari ibyo kuza winigisha twa dukaca ibiteresha abantu babaji wapi tera kaci wankura ese kwanza simba mu Rwanda sibyo nimaze iminsi nibera nta nubwo nababwira nimaze iminsi nibera hano kuri byatari gusobanura ririmba biragaragara ko umaze kugafata kabisa kugafata naragafashe tubu ntabwo nakwirariraho kabisa ariko ugafata none tuba dushaka ugafata birenze hari ugafata ukubaka ukubaka etaje imwe none ugafata ukubaka indi etaje ya gatatu ya kane
None se reka nkubaze ubu ngubu muri iminsi turumva ko ufite ibikorwa byinshi waruhugiyemo ubu nta kintu uri kuduteganyiriza ubu ndi kubategurira ibintu byinshi cyane mbese muri makeya nta nubwo nabyita ko ari ibintu byinshi ni filime kandi iyo filime ni amasizo ni sizo nubwo yabaye sizo urumva mu kwa mbere mba kubita sizo iki ubwo sizo ni nka album y'indirimbo 12 ubundi gakiga kitwimukira ba bandi noneho turarebana bashaka kutwica iyo bashaka ko turaburiza bro sushe nase ibintu byabaye insozi ubu ngubu turi muri Kigali Records Kigali Records tuba twateganyije ibibazo bitatu kabisa tubaza abatumirwa nyine abantu tuba twakiriye nawe ubona rero kugeneye ibibazo bitatu uri tayari kubinsubiza wembaza ikibazo ari ikibazo mbaza ikibazo mbaza ikibazo cya mbere kiragira giti ufite umukunzi abakunzi ndabafite mfite abakunzi benshi yanjye mvuze umukunzi biru wa wundi ubwo inshuti yanjye dukundana mfite benshi bro mfite Alicia mfite Trisha respect ni muri kuri mfite shafte bakoga benshi bro okay yeah. None se kandi bose nabanje kabisa yeah. Oh. Biri confirmer eva harje ngo ninde nane Alicia Trisha Lisa ni benshi bro bitewe n'ukuntu ari benshi hari n'uwo twakundanye nijoro none se reka nkubaze umuteganya kuza wowe nyine umunyamabanga wawe nyine muri rusange uramwumva wa muntu kabisa uvugisha inama zawe ni nka bane kuko nashaka kuzashaka abagore bane byaba byiza bakarengaho bakaba batanu batandatu barindwi ariko umubare wa nyuma ni bane none se reka nkubaze muri abo bagore bawe bane tuvuge kwa kundi waba wagiye kumusaba iwabo bakamuguha wamara kuwana gahunda wayipanze uvuga ati uyu wa gatanu ni umuhuro ugacya ari ubukwe uwo mwanya ugatusanga yagiye gutanga agasezero ubwo wabyitwara umuti uramutse umuguye byaka nga byakunda sibyo nimba ushatse abagore bane nibyo mwana ugomba kuba nyine waririnze risike zose urumva waterwa n'abo bagore bane sibyo nimba nimba ushatse abagore bane byaka nga byakunda wowe ufite uburyo abo bagore bane uzabamanijingamo abagore bane byaka nga byakunda ni benshi nta kuntu wajya gushaka abagore bane rero urumva udafite bije yabo bose uvuga ati yungu nzajya mutamo gutya erega bose na ngombwa ngo babane wapi ushatse buri umwe wajya umubwira ati wowe uraba Kimisagara undi ube hano cyangwa bose bakanabantu byaterwa n'umubare umaze kugeraho ndi kukubaza sasa uramutse uwo munsi uyu wa gatanu uri kuvuga ati ni ukujya kumutwara nimugoroba muri mu muhuro ukajya ugasanga agiye gutanga agasezero ukamugwaho wabyitwaramo byambabaza ariko nta kundi nyine rega abagore ni benshi bro ntazagira umuntu ukubeshya wahita ufata umwanzuro wo gushaka undi se kuko abo ngabo bari n'abashatse naba bari n'uwa mbere n'uwa kabiri n'uwa kane ye bitewe n'uburyo bitwaye kuri lisite hariho benshi lisite iriho nk'abagore nka 80 naba nshatsemo bane ba mbere
kugira ngo ndebe uko bitwara. None se iyo yaba ari imyitwarire ya gistari, yaba ari imyitwarire imeze ute? Dusobanurira iyo myitwarire yawe kuko ntabwo tuyimenyereye. Iyo ufite amafaranga bro, iyo ufite amafaranga uba ugomba gutema abantu, sibyo? Ukabaho nabo bakibera ho, sushona. Ushaka abagore benshi, ukabyara abana benshi, ukabakubita nyine abantu. Kuri ya mafaranga, erega amafaranga bro, amafaranga ni insazi. Ni meza iyo afite, ariko iyo udafite uwo muyasangira ni fo. Ugomba kuba ufite abantu, ibyara nk'abi ngaho ngaho kabisa. Biyarya nta kibazo. We niyo plan yawe ubu ngubu kabisa, nyuma y'imyaka ingahe uzaba ufite abagore bane? Nyuma y'imyaka ingahe? Nyuma y'imyaka nk'itanu uzaba ufite abagore nk'icumi. We ni kugura plan ya 2021. Ni kugura plan ya 2021, igomba kurangira afite abagore bane bizewe. Aho mwagiye mu rukiko ugasaba irembo ibintu byose. Nonese ibyo ntabwo bikibaho bro, cyo gusaba irembo ni iki? Mfa kuba umwana yemeye bro, kuko n'ubundi ibintu ni isazi. Nimba yemeye akaba ari loyo, umwana umushyira mu mago bro, no cap. Bro, ko n'ubu ibyo bintu bikomeye. Niko bimeze bro. Ako tuvuge ufite nk'ibigore nka bine online, sibyo? Urumva mani, ubundi mu mutwe ari kugenda ashyiramo udusuko twiza n'iki n'iki, urundi ku nzara nta kibazo, undi ari guteka, urumva mani, undi ari kurira abana nta kibazo, ivana wowe icyo ushinzwe ari ukubatamo ibiceri. None se abo bagore bose waba babyaraho, ubwo umwana akarerwa n'umugore umwe? Nyine tuvuge bose baba waba warabateye inda barabyaye, bakazajya barirwa n'umwe mu gihe undi arimo kugukorera ako kazi kawe? None se waba batera inda icyarimwe? Siko wasaze guze ubwo izo mbaraga wazibona? Wayabaye none se ubwo kerekane ubaye nta myuka ufite. None se ubwo ni watubwiye ati abo bagore izazana, urumva bose uzaba warabaplaningiye. Ni ukuvuga ati n'imbaraga zo kubahaza ugomba kuba uzifite. None se ubwo urumva? Na bro, ntabwo bishoboka. Cyokoza ikintu gishoboka ni iki ngiki mu isi itandukanye. Uwa mbere ukamutera inda ku wa mbere, uwa kabiri inda ku wa kabiri, uwa gatatu inda ku wa gatatu, uwa kane gutyo gutyo mpaka ku cyumweru. Mpaka ku cyumweru. Ubwo uwa karindwi n'uko uwa karindwi nyine kugeza ugatangira ku wa mbere. Ubwo ni uwa n'umunani, uwa munani inda ya munani gutyo gutyo. Nta n'ubwo wabyarira kimwe. Wapi? Ntabwo bishoboka. Sasa ikibazo cya kabiri kiragira kiti. Muri ubu buzima nyine tubayeho, urabibona nyine ukuntu muri sosiyete bimeze muri rusange. Urebye umubare munini, ari umubare w'abahungu n'umubare w'abakobwa. Urebye ne wasanga umubare munini ari uwuhe w'abacana inyuma? Abacana inyuma. Umubare w'abacana inyuma mwinshi ni uw'abakobwa, kuko nta kuntu mbwira ati umuntu w'umugabo ashaka abagore bane. Tekereza bro, ubwo se urumva abacana inyuma ari abahe kurusha abandi? Abagore bane bose bamizi ko ari ab'umugabo umwe bro, urumva ni abagore. Abagore nta mikino bagira, ati cya ntaribi ndashaka dutunge turi icumi nta kibazo, cyangwa makumyabiri nta kibazo. Tuvuge nk'uko nguko uramutse waramushyize muri abo bane, ugasanga hari ahantu yagiye kwigenza ukuntu. Ntabwo byambabaza kubera ko sibyo, nta kuntu ufite abagore icumi ngo umwe akuvemo. Kati kabisa, reka dukomeze. Nta kuntu waba ufite, urumva mani, abagore icumi ngo umwe akuvemo ugire
niyo baba ari batanu bro eh bahoze abagore bari ku isi none se reka nkubaze ubwo umubare munini watubwiye ko ari abakobwa tubwiye impamvu ifatika ku buryo twahita tuyireba natwe tugahita tuvuga ati ah shaye ibintu nibyo kabisa impamvu ifatika ku buryo wahita uvuga ati ibintu nibyo bro njyewe aho ngeze aha ngaha maze gukundana n'abakobwa twagiye mu rukundo kabisa ubu duherukana yari nk'uwa nk'uw'ijana na kabiri urumva n'ubu sinibuka umubare neza kuko ni benshi bro sushona kandi njyewe bose sinigeze mbaca inyuma oya ariko bose twagiye tugira ute dutandukana kubera iki ntabwo banshoboye kubera iki batanshoboye njyewe ndihangana bro kingira ukwihangana muri njyewe bro ndihangana bro mu rukundo ndihangana nkashyira agapira hasi niyo mpamvu uzashaka abagore benshi benshi cyane kabisa ku buryo umwe azajya nshinga inyuma singira ikibazo bro nta kibazo kuko nta kuntu mbwira ngo abakobwa mani sinzi nta kuntu mbwira umujama afite abakobwa bakundana mfite abakobwa dukundana mirongo inani mani none sinahaye ikimana bro babura mirongo inani bro ntukatubeshye mirongo inani benshi mani basabo bane twabyumva kuko twakumva ko watendetse n'ubundi ariko mirongo inani bro abo ni bonsi abo ni bo bonyine none se umukobwa niwe wakubwiye ngo ni umufana wawe akubwiye ngo ni umugore wawe sinzi ibyo twaganiriye ari ibiki none urabanza ukanabaganiriza nibo bakuganiriza bakakubwira uti bro twakundanye uti ntari ntabwo wakanga gukundana n'umuntu wabyanga se ntabwo wabyanga ngo urebe umuntu akubwira ati dukundane ukabyanga ubuze kubwira ngo twangane wabyemera ntabwo wabyemera iyo umuntu akubwiye ati reka dukundane urabyemera kandi ati nta kibazo reka dukundane ubwo birumvikana nk'umukobwa wagukunze uri seriye avuga ati ngiye ririmba rwose nzamukunda tunabane akumva ibyo bintu uri kuvuga ikibazo ni kimwe abakika ko mfite tuvuge umukobwa araje arakubwira ati dukundane abakika ko ngiyewe ariko bwa mbere ngiye mu rukundo bro wapi ntabwo umuntu yakubwiye ngo dukundane ngo byange bro ahubwo hari ababa bashaka kuzanamo ibindi bintu urumva ngo dukundane ngo gutya ngo bari ngewe njyenyine bro ni kata nisaza uzi kugira ngo umukunde uri wenyine keka tuba mu isi ya twenyine kuko urukundo mani urukundo ubundi ni furi sasa ririmba ikibazo cya gatatu kiragira giti ngenda ngira ngo nsubize ya baramutse bakubwiye ati mu rwanda tugiye gutegura ikirori kirenze ririmba niwe ugiye gutumira umuhanzi wo hanze kugira ngo aze adutaramire nyine ririmba wa muhanzi afite ku mutima kabisa ku buryo kubita akaririmba akemera wadutumira nde umuhanzi wo hanze nawutumira sibone nkande gusa natumira nkande bro cyuzi umuhanzi wa mbere ikibazo barapfuye bose umuhanzi wa mbere nari kuzatumira hano mu rwanda bamwita nipusi haso haso bamuzi nipusi haso cya kiniga kibyanwa gutya cy'icyarabu hari indirimbo yo bita ngo rakisi na miro ngo zanani na nite biro rakisi na miro nanane na nite hari niyo bita ngo victory rap mwana afite ibirimbo byinshi ngo afite niyo bita na wayizi bita ngo last time that I checked niyo zone zone nani zane nini zane nini na undi nawutumira umwita lil baby yeee that's the she lil baby yeee kabisa uwo nguwo kabisa cyangwa uri kuvuga ati bibi ariko na de bibi nawe namutumira none se uramutse
wabaje bita amazina y'impinja bro. Kubera iki se none se ririmba nawe uzatukiraho ririmba? Kandi ririmba ari izina ryanjye bro. Nusi ni gute nashyira iryo zina ririmba ari izina ryawe bro. Kanyarwanda OG. Kanyarwanda mwene Kanyarwanda OG ni gute nashyiraho ni gute nashyiraho iryo zina. Ririmba ngende rishimira Imana. Rwose ndashimira abantu banyise ababyeyi banyise ntago narikuraho. Gusa nahita ririji. Harya irindi izina witwa rikurikirana na ririmba ni iri? Justice. Kuri uvuga nkaho urizi none se himba cyangwa ngo abantu barimenye ukaba utangiye kubabeshya. Ndababeshya se urarizi izina ryawe rya kabiri urarizi? Ndarizi givuga uko warivuga givuga ibintu mu ni justice bro ubutabera Justice. No, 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 justice. Utubwiye ko abahanzi bapfuye ntago ari ntago wadusobanuriye neza uburyo kandi twebwe tubona abantu abahanzi bakora nanjye nandi kuvuga abahanzi natumira tu natumira hano mu Rwanda abenshi bari pfiriye tu na Pop Smoke ari umuntu kabisa watumira akaza agatwika abantu ahantu kabisa ukabona hari mood ya danger hari vibe ya fresh. None se waba uri kuduteganyiriza ibiki nyine nkaririmba nk'umuhanzi tu dutegereza ibiki? Ngiye ibintu ndi guteganya urumva man duteganya ko man umuziki wacu ugera ku yindi level tu sibyo kuko urabona ubundi ni ibintu bisanzwe hano mu Rwanda ntiwagira ngo n'umuco uhari tu abahanzi babafata nk'abantu bakina comedy bro ku rundi ruhande bakabafata nk'abantu bagira bakoresha ibiyobyabwenge. Sushona ye bise abahanzi n'abantu batubashywe tu hano cyane ngo bifinge ufite ukuntu ufite guhinduka indi muntu kugira ngo bakubahe bro. Ngiye ikintu ushaka muri music ya hano gukora ngiye ku giti cyanjye ndashaka gukora ibintu ndashaka kuzana isura nshyashya y'umuziki mu bantu banjye tu ntabwo ari abanyarwanda bose kuko buri muntu akunda ibye ye abantu rero bakunda ibyanjye babyumva bakumva ni fresh ndashaka kubaho indi sura y'umuziki ye ndashaka kubaho umuziki wo kubaho kubaho ubuzima kubaho umva man guhora buri gihe utekereza sibyo ikintu cya ikintu cya guhora nyine ibitekerezo sibyo bigahora byaguka ntibigumaho biri tu sibyo. So ngiye abantu banjye nyine abantu nshaka kutujyana muri uru rugendo rw'umuziki ndashaka ko bumva umuziki mwiza ye ibitekerezo byabo bikaguka bya bindi twaturiho tukabivaho tukajya ku bindi tugashakisha ibindi bintu bishyashya ndashaka ko dukora nyine ibintu bishyashya tu natwe ubwacu tutigeze tubona tugahimba ibintu bishyashya mbese umuziki wacu ukaryoha ukaba ikindi kintu ugahindura ubuzima bw'abantu bro. Sushora ye ukwereka abantu ko isi tubayemo ubu ngubu sibyo hari ukundi kuntu wabaho kandi neza man sushona ye kuko man abaji benshi barabuje bro sinzi niba ujye ubishona barabuje umuziki nta kintu uri kubaha kandi babirirwamo man birirwa situ sushona. So njye ndashaka kubereka rero ko music atari cyo kintu cyonyine wakora kugira ngo ubeho ahubwo music wayikora ukishyiraho n'ibindi bintu byinshi cyane byinshi bikagufasha kubaho mani kandi tukabaho neza mani sushona nk'ubwo ashobora kumva ngo byinshi cyane akaba yakenera nyine akaba yumva nawe ibya yabikora ariko ntamenye uburyo wowe uburyo wamubwira ni nk'ubuhe bw'ibyo byinshi ikintu nagira aba ji bo mu Rwanda inama
nugukora internet money. Yeah, ukora music online ku internet, bro. Yeah, bagacuruza music yawe ku ma YouTube channel. Yeah, bagateza umuziki wawe imbere, man. Nabyo kujya muri stungu ukora indirimbo uyishyire kuri Flash, bro. Yeah, we uploading uyishyire kuri YouTube, yibika fresh, kuko igihe ni isaha n'isaha izakwinjiza icyo kintu. Mbese mwubaye ibintu byanyu, kandi umuziki mumenye ko atari byose, bro. Ushobora kubera byose, ariko hari ikintu nawe utayemo, tu ntabwo ari imikino. Ikiri ni ukubaka ibintu byacu twebwe. Urabona bano ba mbere, aba bakoze umuziki bwa mbere, bubatse ibintu byabo, man. Ushona ye, bubatse ibintu byabo, bubaka nyine uko ashatse, nyine arajya kuri radio uko abishatse, kuko baraziranye, bro. Ushona natwe rero twubaka ibintu byacu, twubaka mu radio yacu, twubaka mu TV yacu. Mbese dukore ikintu cyacu nyine, bizatwara igihe, ariko tubikore, tuhindure isura y'umuziki mu Rwanda, bro. Ushona tuzana utuntu dushyashya, tuzana amabiti mashyashya, show ziribwe kabisa. Ye, abahanzi bashyashya buri mwaka haza abahanzi, kandi bashona, bro. Ye, bari tayari gukora, abashoramari bashore, kandi abantu bazoshora bonyine babona ko turi mu kazi. Njye rero niteguye guhindura umuziki nyarwanda, abanjye bazankurikira muri uwo muziki. Ye, bazabona ibintu byiza, kandi ubwenge bwabo buzahora bwidivelopa nyine mu muziki. Yaririmba, turagushimiye cyane muhungu wanjye. Nanjye ndabashimiye kuba mwantumiye mu kiganiro cyanyu cya Capital Kigali Records. Kigali Records, turi kumwe. Anytime muzanshaka muzampamagare, nzabamari. Ikiganiro cyacu cyari fresh. Turabukunda cyane, kandi mukomeze mudukurikirane. Gatanu kuri gatanu wankura kuri Facebook, ndiho ririmba music. Instagram ririmba music, YouTube ririmba music, Spotify ririmba music, bisano ririmba music, ririmba music, ririmba music, ririmba music. Yes, man, thank you, thank you.